Yvonne ni izina rihabwa umwana w'umukobwa rikaba rifite inkomoko mu Gifaransa aho risobanura umurashi w'umuheto ariko kandi hari naho usanga bavuga ko bisobanura ikimera cyitwa yewe ari nacyo gikomokaho uduti bakoresha mu gukora umuheto iyo ari umuhungu bamwita Yvonne amwe mu mazina y'utubyiniriro akunze guhabwa ba Yvonne harimo Vona Eve Evie Ive Ivi n'andi menshi mu bizerera mu mibare y'amahirwe bavuga ko umubare 9 ari wo w'amahirwe kuri ba Yvonne kubemera ibijyanye n'abatagatifu kandi mutagatifu Yvonne ahimbazwa ku itariki 19 Gicurasi izina Yvonne ryarakunzwe cyane mu myaka itandukanye aha twavuga nko mu kinyejana cya 20 kuko aribwo ryakunzwe cyane mu bihugu bikoresha ururimi rw'icyongereza aho ryari ku mwanya w'173 mu mazina yarakunzwe cyane muri Amerika mu mwaka w'1900 izina Yvonne ryari ku mwanya wa 7 mu mazina yarakunzwe cyane mu Bufaransa burya ngo hari imwe mu mico ndetse n'imiterere ikunze kuranga ba Yvonne Yvonne akunze kuba ari umuntu ukunda ubuzima bwa wenyine ndetse akumva bumuhesheje amahoro kandi kubw'ibyo usanga akunda gushyingirwa kuze kuko ni gake cyane uzasanga ba Yvonne barashyingiwe bakiri bato akunze kuba ari umukobwa ushyira imbaraga mu by'iyobokamana kandi burya ngo akabyigisha n'abandi Yvonne kandi ukunze gusanga akunda impinduka gutembera yoroshya ubuzima kandi burya ngo akunze kuba areba kure akunze kuba ari umuntu wigwiza nk'inshuti ku buryo bworoshye akunze kuba ari umuhanga kandi burya ngo akunda kwiga ibintu bishya kuko ari umunyamatsiko Yvonne kandi akunze kuba akunda kuba umuntu uhuze cyane ubuzima bwe bwegurira abandi ndetse ugasanga ari wa muntu udapfa kwibagirwa ntabwo akunze kwita ku by'abandi bamuvugaho cyangwa se bamutekerezaho yikorera ibye maze agakomeza ubuzima Yvonne kandi akunze kuba agaragaza amarangamutima cyane kuko ngo yakiri umwana usanga bari nkubaganyi yurira ibiti aho kurwanira imigati bamwe mu byamamare biswe iri zina harimo Yvonne Chaka Chaka umunyafurika y'epfo wamenyekanye cyane kubera kuba umuririmbyi umwanditsi w'indirimbo ndetse n'impirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu no kuba umwarimu mu kubakusanyiriza byinshi ku izina Yvonne twifashishije imbuga zitandukanye zirimo Le Journal des Femmes ndetse na Nameberry